Yes, nkuko bisanzwe rero reka twongere tubifurize igitondo cyiza, igitondo cy'umugisha kuri mwe mwese abakunzi ba Eugene Official aho mutwumva muherereye. Amahoro y'Imana akomeze kubana namwe mwebwe mwese mwakanze kuri subscribe ndetse mukanda no kunzogera kugira ngo inkuru zacu zicyagera muzajye mubona notification bityo ro mubone amakuru mu imbere. Nibyo agaciro ro turabasuje cyane, tubifurije kandi kugubwa neza, twizere kandi ko weekend yabagendekeye neza cyane gatanu kuri kagenzi kako. Muri iki gitondo ro turi ku munsi wo kuwa mbere, birumvikana turi tariki 28 z'ukwezi kwa 2024 na kane. Turagarutse n'ubundi nk'ibisanzwe kugira ngo tubagezeho amakuru akomeye cyane, ariko murabizi ko amakuru yacu ari amakuru abagenda yibanda hano muri uburasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ni mu ntambara ro ikomeye cyane ikomeje guhanganisha M23 ndetse n'igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Hanyuma rero tugiye kubagezaho uko situation ihagaze, yaba ari amakuru ari breaking news aho imirwano iri kubera muri iki gitondo ndetse naho yabere ku munsi wejo, uduce M23 yafashe n'ibiki byose cyangwa se n'ibindi byinshi cyane turaza kugenda tubagezaho. Birumvikana muri studio rero ntabwo ndi njenyine, ntabwo ndi njenyine nkuko maze kwimenyera, n'ubundi tukaba turi team yuzuye cyangwa se coalition yuzuye aho kuri mikoro ya kabiri, hari n'ubundi sina makosa mikoro ya gatatu nayo ikaba iriho muzehe kijana. Waramutse neza sina makosa amakuru yawe? Yes, namutse neza fighter, amakuru ni meza. Amakuru ni meza cyane. Yes, meze neza cyane. Hanyuma reka dusuze na muzehe kijana. Muzehe kijana, waramutse neza? Waramutse neza, waramutse neza. Uranzubaye muzehe kijana koko? Ni muzehe wakazi, ni muzehe kijana. Hivyo byose ni muzehe wakazi. Hanyuma mu byukuri kuri mikoro kabiri hari sina makosa atubwira ese niki wateguriye abakunze Eugene Official basha kudusogongeza cyangwa se kuduha ikijyanye n'info nyafunyi, hanyuma duhite twinjira nonono kwa muzehe wakazi cyangwa se muzehe kijana atubwire nawe uko ibintu bihagaze duhita tumanuka mu kiganiro. Yes, nta gutinda, turahera anga muri territoire ya Warikare aho ibintu byamaze gufata indi sura ku mutwe wa FDR ndetse na SMC, kugeza ubu ngubu rwose bakaba batari gucana waka ndetse n'iki gisirikare cya FRDC. Turavanga muri Warikare dusimbukire Masisi dore ko mu cyo bitandukanye habyo ukimirwano ndetse tukaza kwagezaho na report ya risasi na majerugwi ukwejo rwose ku munsi wa Mungu byari byifashe muri iyi territoire ya Masisi. Turavanga muri Masisi dusimbukire ahanga za Bukombo SMC ngo zagarutse ku bwinshi nyuma yuko zumvishe ko M23 yagiye gutanga umusada ahanga muri Karembe. Ese izi SMC zaturutse he? Ibi nabyo tujye kuza kubabwira. Turasimbukira ahanga za Nyabyondo umanutse Masisi hasi ku zone naho hari umukoroneri ukomeye cyane ngiye kuza kubabwira ibye rwose wamaze ku joininga M23. Ese ubu ngubu ari hehe? Turaza kubabwira muri Goma ya operation safisha muji ikomeje kugenda ibica bigacika. Turasimbukira muri Kivu y'Amajyepfo naho ntago byoroheje naka na gatoya dore ko ibintu bikomeje kugenda bifata indi sura y'abari ku ruhande rwa FRDC ndetse n'abambari bayo dore ko M23 noneho bidasubirwaho yafashe umwanzuro wo kwinjira muri Kivu y'Amajyepfo. Ese irinjira inyuze hehe? Ayose ni amakuru tujye kwahereza mu buryo buramboye. Hanyuma muzehe kijana, muzehe kijana, muzehe wakazi, niki wateguye? Ubundi tubyita kurobesha. Nabanza nsuza abantu badukurikiye kandi mbibutsa gukanda subscribe cyangwa sabone. Bari hirya no hino ku isi, mu byukuri hano tubafitiye amakuru menshi. Nkuko mugenzi wanjye atangiye abivuga, hariya pinga nuko dufite inkuru itugeraho yuko abasirikare batangiye kwivumbura, batangiye kwanga kurwana bwana fighter. Turaza kurebera hamwe impamvu ese niki kiri gutuma abasirikare batangiye kwivumbura kurwana na M23. Ese hari nuko baba barasanze M23 bacanye umuriro batayishoboye? Se hari ikindi kibazo? Sinzi bwo muraza kudukurikira. Ikindi kandi nuko mumaze iminsi mukurikira perezida wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo Ikisangani yatumije inama mu gusoza uruzinduko rwe n'abalideri cyangwa se abayobozi, ariko hari umusore w'umunyamakuru wamumeneye intobo mu jisho, ntabwo yamutinya ngo ni perezida wa Repubulika. Ewe, arimushira manga rwose, amushira manga amubwiza inane na rimwe. Ese yamubwiye iki? Yamubwiraga iki? Muze kudukurikira murumva ibyo ari byo. Ntabwo twakwibagirwa mu kiganiro cy'ejo bundi ko twari turi kubazanya
dushaka kubabwira uburyo ki umutekano muke muri Goma umeze mu byukuri abaturage nubundi baracyanatabaza bararira baraburoga kubera umutekano muke ibi ngibi bikaba byanaremejwe muri kino cyumweru gishize ni inkuru rwose nayo tutagomba kurenza ingohe yabaye muri kino cyumweru ijyanye n'umudepite witwa Eric Bwana Pua watangarije mu nteko ishinga amategeko ko yeta de siège ifata imyanzuro ibangamira cyane cyane abaturage ndetse n'imyanzuro ishobora kuba yabafasha mu byukuri ikaba idabasha gushyirwa mu bikorwa ahubwo amatrakaseri kwiba ubujura impfu n'ibindi mu byukuri yabashe kubitangaza rero urumva ko bitameze neza mu mugi wa Goma cyane cyane aho ntituruze kwibanda amakuru yacu yes hanyuma mu byukuri ngira ngo abadukurikiye mwabyumvishe ko dufite amakuru menshi cyane na makuru menshi cyane icyo rero usabwa cyonyine nta kindi kitari gukanda kuri subscribe cyangwa se sabone kugira ngo buri ko dushyizo ikiganiro uzaje uba mu bambere cyangwa uzaje ubona inkuru mu bimbere hanyuma rero nubundi ninje ufashe vora rwose muri rugendo ninje utwaye ninje uyobore uburyo ki ikiganiro turi buze kugenda tugitangamo cyangwa se turi buze kugenda tubaha amakuru ndagira ngo amakuru yacu ikigano cyacu tugihere cyangwa se ibijyanye n'amakuru duhere hano muri teritwari ya Warikare aha muri teritwari ya Warikare rero hakaba ariho mu byukuri ibintu biri kubera muri iminsi cyangwa se niho imirwano irimo irabera akoro ari urugamba rukomeje guhanganisha M23 rwose ndetse n'igisirikare cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo tutibagiwe n'abambari bacu ndabona numvishe yaba kuri muzehe kijana cyangwa se muzehe wa kazi yaba Captain Sina Makosa gahunda bose muri Warikare baravuga kubijyanye n'imirwano iri guca ibintu cyangwa se mwese ndabona rwose dusa naho twahahuriye gusa ariko nubwo bari gushwana cyangwa se hano hari kubera imirwano amakuru dufite nuko nundi abasirikare bari hariya badashaka kurwana ntago bashaka kurwana izi ngabo ziri kurwana ku butegetsi bw'ikisha sa zikaba zatangiye gusubiranamo ibi biraterwa n'iki nuko ngo hari amafaranga yari yoherejwe hariya kuri zino ngabo ziri kurwana kuri ubutegetsi bw'ikisha sa hano ipinga izi ngabo rero ngo amafaranga kimara kuhagera ngo ntabwo yigeze agera kuri buri bo kuri bose kuko ngo twaru dufaranga two kugenda bifashisha mu kuba bakoresha inkweto zabo dore ko ngo barekaramaga bava ko ngo inkweto zabacikanye ngo bari kwiruka amashyamba rwose ngo ngamaza akabatanga muri bota amazi akageramo kiseke daravuga ati noneho ubwo we na delegasi aravuga ati reka tufate udufaranga duke tutwoherereze izi ngabo ziri kurwana hano muri Warikare dore ko ari igice kizwiho kuba kirimo amashyamba ndetse kikaba kirimo n'imisozi ati nibura aba bagabo bari kurwana niba kuko inkweto ari ikibazo bagura inkweto niba amazi koko yatangiye kubasanga muri bote bitewe n'uko mu by'ukuri bari kurwanira ahantu habi cyane so rero aya mafaranga ngo mu kuyohereza ntabwo yigeze abageraho bamwe barayamize n'ubundi nka bya bindi byo mu gisirikare cya FARDC niba ari uwo rushinzwe kohereza wayariye niba ari komanda w'urugamba ariko ntabwo amafaranga yigeze abageraho nyamara bari bamaze kumenya amakuru ko aya mafaranga mu by'ukuri agomba kuba yamaze koherezwa kuva icyo gihe rero mu by'ukuri ibintu ntabwo byoroshye hariya urabona ko mu by'ukuri ntabwo bashaka kurwana ndetse mu by'ukuri ubona ko Monisco no yamaze kubimenya irimo iragenda itangaza ko harango banze kurwana nyamara impamvu Monisco ibimenya mu bimbere nuko mu byukuri ariyo ya mbere cyangwa se ariyo ibashira ibikoresho hari kuri tere cyangwa se ku rugamba ariko nimaze nk'iminsi ibiri iri gusukanura ibikoresho mu byukuri ntibarwane urumva ko ni ibintu bikomeye cyane ibi rero bikaba biri kuba M23 ikomeje kugenda ifata uduce tugiye dutandukanye nkungu barakubwira ko mu byukuri iri mu marembo ya Pinga kuko ahitwa Zaminzenze yarahafashe ahitwa Bishike irahari n'uturi duce twinshi turaho ngaho mu byukuri twose katobo icyo ni gice kinini cyane byose irabifite ihura mbese ubona ko M23 yahafashe muzakijana Yes. Ndagukuriye. Hanyuma niki wavuga kuri ibintu biri kubera hano muri za Pinga? Mu byukuri ikintu nakubwira Ghana Fighter M23 yafashe ikintu bituma kubuza. Ibona biranze. Izana ikintu bitara crete. A1 irahanagura. Birashyiraho bishyira. Kumva rero igenda katobo minzenze hehe. Ahose muri utwo duce.
Nubango irimo iragenda isanga bagiye. Irimo isanga bahunda. Aho bigira hangaha ibyo byose niho mpamvu ano makuru hano dufite bari kutubwira ko ningabo za FARDC harimo nibyo nyine byivuze byo kuba ubundi hari ikibazo mu gisike cya Kongo. Tibikaza gutangaze komanda yamuha amafaranga ngageze ku basirikare ntayabaye akayimirira ibyo nabyo bibaho icyo ni kimwe mu mpamvu icya kabiri nuko gushushubikanwa muri aya mashyamba bwana Fayita ntago byoroshye ntago byoroshye rwose ntago byoroshye urugamba M23 cyane kuri barabagabo bari kwatswa ho umuriro niyo mpamvu hano rero na Monisco yabitangaje ravuga ngo selon une source de la Monisco tout régime des FARDC nous kuvuga ngo i régime hafi ya yose abasirikare bose bari kwigumura banga kurwana ayo makuru muri karakare ka warikare abo basirikare bari pinga nous kuvuga ngo bamaze gucika intege izo rero zishobora kuba ari zimwe mu mpamvu zikomeye ziri gutuma badashobora guhangana bakabona batakwivana imbere y'i M23 burya urazi neza ko igisirikare kurwana ari morale niba umusirikare yatariye atahembwa amafaranga bakagumugeneye bayariye ugakubitiraho uburyo ki M23 bacanyeho umuriro urumva hariya ntabwo babyoroshye wa muntu we ntabwo babyoroshye kapiteni ko mbona nta kintu uvuga muri amashamba ya zawarikare nta bimeze bitubunda ariko yes amashyamba ya zarukare fighter rero cyo nakubwira cyo muri aya mashyamba nuko yaba FRDC yaba FDL ndetse n'abambari bayo bose uko bagenda bakoranaho nuko kugeza ubu ngubu amakuru agenda tugeraho nuko iteritwari ya warikare bavuga yuko yaba ari SMC cyangwa se izi FDL cyane cyane abasirikare bavuga ururimi rw'ikinyarwanda ngo batabashaka muri iyi teritwari ya warikare ibintu ariko tukatwara bigarutse akenshi cyane tubabwira yuko bizagorana yuko izi FDL rwose zishobora kuzagera muri territoire warikare dore yuko ubu ngubu atari bwo bwa mbere zigezeyo dore ko nubundi zabagayo ariko zikaza gukurwayo navuga n'abaturage batuye bo mu bwoko bw'abanyanga dore ko akenshi batumvikana n'aba basirikare ba FDL cyangwa se abakomoka ahangaha muri Masisi ndetse na Rucuro ariko cyane cyane abibanda kururimi rw'ikinyarwanda so abari ariyo mpamvu rero kumva yuko urugamba hararwamaze kuba imberenge nyamara ahangaha tuzi yuko cyane cyane FDL foka yafatanyaga na FRDC ndetse igafatanya n'izi wazarendo kugira ngo akomeze kurwanya M23 ariko ubu ngubu bitewe nuko abaturage hariya usanga ari bafite ijambo cyane cyane bakonvenka FRDC banakonvenka navuga guverinoma ya Kinshasa bari kubwira FRDC ati nimba mukeneye kurwana nimba mukeneye kugira ngo M23 muyitsinzure ntizigere igera hano muri warikare nuko yaba ari FDL ndetse nuko iyi nizi SMC ndetse nizi wazarendo zikugenda zivugurura ururimi rw'ikinyarwanda zishobora kuba ari bo bagambanye bakomeye bakomeje kugenda bihisha muri FRDC byatumye rero hano muri warikare ibintu bimara kuzamba bitewe nuko zambaraga zisa nkaho zari nyinshi nyamara ntacyo zimaze ubona ko bagiye gutangira gukora icyo bita kunyuza mwumweyo bakuramo bamwe na bamwe dore yuko amakuru dufite hari umukuru wa FDL kugeza ahangaha nyishakisha amazina ariko ndabizi ko mu masaha ari imbere ndaba ndi kubahereza icyo bita ubwino uwamaze kwirukanwa muri teritwari ya warikare kubera iki kubera ngo abaturage bamaze kubwira FRDC yuko batagishaka yuko izi FDL zabasha kwinjira muri iyi warikare bagatanga impamvu bavuga ngo dore izi FDL muri Rucuro zarimo izi FDL muri Masisi zarimo atese ko zarimo ubundi zabafashije iki niba ntacyo zabafashije kuki mwumva ko ari cyo zirabafasha zigeze muri warikare so ibintu rero navuga yuko FRDC nayo yabyumvise navuga ati ariko ibyo bavuga niko kuri nimba FDL indi ariyo ndiri muri Rucuro yabo Rucuro yose M23 ikaba yari yigaruriye FDL ikaba ikomeje kugenda idukurikira duhungiye iyi FDL ubundi zatugeza kuki ubona ko nabatangiye kureba kure bagura ibitekerezo babona yuko mu byukuri FDL ni nakomeza kugenda ikurikira FRDC yihungiye urugamba rushobora kuzarinda rugera ku mperezo nta kintu barageraho bitewe nuko ngo harimo abagambanyi bagenda batanga amakuru muri M23 nyamara bari muri za wazarendo bakavuga ati rero ikintu cyaba cyiza nuko mugomba gukora ubucukumbuzi mukareba ababyihisha inyuma bakaba babiryozwa ni nyuma yuko ku ruhande rwa FRDC ndetse n'abambari bayo fayita bakomeje kugenda bari gutakaza ibice ahangaha muri Karembe ndetse no mu nkengero zaho binjira no muri warikare muri rusange hanyuma kuri ibi bigendanye nuko batangiye kugenda barya amafaranga mu by'ukuri amafaranga yohererejwe izi ngabo ziri kurwana hariya ahantu bamara kubaha amafaranga bakagira gutya umwe akayigwiza akayibika akayapoketinga agashyira ku mufuka bikaba birimo guteza umwiryane izi ngabo ziri kurwana hariya ese
intago biraba intandaro ituma batsinda urugamba cyangwa se nundi none na kwa kuresista guke twabonaga ukabona bihagazeho biranze bakazajya bavamo M23 gasanga ntabariyo. Yes fighter ibi ntago byadutungura kuko urabizi ubwo nari ndanga nga muri studio n'abye umugeneral bita Bruno Mpenza wakatiwe imyaka 5 azira kuba yarari amafaranga agera mu 2020 y'amadolari y'abasirikare. So ibingibi rero ntago byaza gutungurana kuko urabona ko akenshi usanga abasirikare bagenda bareklama imishahara yabo ngumwe avuga ati nge maze amezi abiri nta yembwa undati maze 5 undati maze umwaka ubona ko iyo unababaje ibijyanye n'urugomo barakubyira ati nuko tudahembwa na government yacu ugasanga rero ntabwo ibingibi bikomeje kugenda bizana umwuka mwiza muri FARDC ari ugasanga nibya bifi binini bitunzwe na bwa bufi butoya nyine dore yuko uyurebye abasirikare bakuru bari mu ma general ndetse n'amakoloneli aribo bakomeje kugenda barya aya mafaranga nyamara mu gihe aba bamaze gufinansa yuko amafaranga agomba kugira mu gisirikare ariko yagera mu marejo agomba kugabirwamo kugira ngo agere no kuri abasirikare batoya ukanaye kumajije kugenda bibi kibazo. So nge icyo ndaza kubona rero nuko FRDC iraza gukora ubucukumbuzi kareba ibi bifi binini bikomeje kugenda bibangamira utudufi dutoya bakarya amafaranga y'abasirikare bato bigatuma n'urugamba rubananira bitewe n'inzara cyangwa se n'ubushobozi buke bitewe nuko nta motivation bafite nta kintu n'iki na kimwe fighter niwe umusirikare ashobora kurangiza zatana dahembwa sinzi uburyo ujya kumubaza rezilita z'urugamba kandi nawe iby'umugombo utaramutse ugize ute ubimuhereje nubwo ngo ubundi wangaje umukozi nubwo tuvuga ngo n'abapatriote n'abasirikare b'igihugu ariko icyambere n'abakozi n'abakozi ba leta iyo umukozi wa leta rutamuhembye nawe nta kuntu umubaza rezilita ngo mbese urabona ibintu byagenze bite nange umaje ibintu byagenze bite nakubyira tese iby'umugombo wabimpaye aribyo ubona rero FRDC kugeza amaginga ya aribyo ikomeje kugenda ikubitirwa harebe inzega bitewe n'iki ni situation irimo cyane cyane iya crise hanyuma rero unuza tukiraho ariko tukiraho hani wari kare nkuko bwana captain sina makosa bivuze hari kibazo gikomeye cyane ubundi murazi neza ko wari kare yari ndiri ya FDR bari abaturage nkuko yari yanabikomojeho bari abaturage batuye muri secteur ya Wanyanga barambiwe barambiwe ubusahuzi barambiwe ubwicanyi barambiwe guhoterwa cyane ko FDR muri karere ikamaze iminsi kumva rero ngo barongeye iragarutse bari kwirukanka ntangirongeye kongera kuza ukambika muri warikare ku baturage rwose ni ikibazo noneho wakubitiraho nyine na kiriya kibazo cyo kubasika ba FDR benye ubwabo badafite morale badafite morale nakubwiye ngo erega kurwana ukarwana n'impamvu ni ikibazo kiba gikomeye cyane ni ikibazo kiba gikomeye cyane niyo mpamvu hano bakomeje iriya nkuru Monisco ivuga ko ubwo bishobora no kuba byavamo ko hari abasirikare bamwe bashobora kwigumura bagasangana na M23 kubera kiriya kibazo bo kuvuga ngo barasanga M23 ntabwo yaba ari inkuru ishamaje cyane kuko tumaze kwimenyera ko benshi basanzwe n'ubundi basanga M23 kuko barareba ibyo barwanira bagasanga ni ibintu bidugize gute ni ibintu bidafatika bareba noneho abo bahanganye nabo ese tuduhanganye nande bagasangana ikindi kibazo turahangana n'abakongomani bagenzi bacu ibaze nayo kugira ngo nani cyo cyo bari kwibaza ibaze nayo kugira ngo mukanya gato cyane ubu turi hamwe hano muri studio turi kumwe mukanya uje gusanga turimo turahangana no surumva atari kibazo tumaze igihe turimo turakora noneho waje gusanga ugasanga ariga basirikare nubwo bari gisirikare ako nabo babazukuri bakavuga ati aba ni bene wacu na abanyekongo ariko ntago bayobewe ko M23 nayo irwanira ukuri barabizi bakare ukuntu bashorwa mu bintu bakavuga ati ariko ubundi kuki Kisekedi atemera burya bamwe bamaze gucika morale bakava kuko atemera imishyikirano tuzahora turwana twavuye bunagana turaza tugerera ucuru turaza tugeze ngaho izapinga ngaho turi kuza za minjenje tugeze mu mashyamba hari kare bagudukubita buri munsi baduhondagura wowe urumva kabisa atarimo no kurambirwa kurwana ubudatsinda n'urugamba na rumwe urumva mu byukuri rero harane ikibazo niyo mpamvu rero ku musirikare benshi babumva bana kwiviramo kandi koko na M23 ibyo nibyo bikeneye sibyo bikeneye se igiza nibyo bikeneye kuko nayishaka imbaraga ubwo mu rwego rwo kuburya hariya nabyo ni intsinzi basigaye bacitse morale iyo ni intsinzi kuri M23 Yes ubwo rero sina makosa twinjize mu yindi nkuru kugira ngo twinjiremo neza cyane ubwo iyi tuyivuyeho reka tugaruka ngaha muri territoire ya Masisiho imirwano ikomeje kugenda iri guca ibintu noneho dore ko M23 yamaze kumanura ba makasike mu bicinge kubabwira
bijye bitandukanye ese impamvu ya mamureye ba makaske ni yihe rwose ubona ko masisi nayo byamaze gufata indi ntera reka duhera ku munsi waje rwose ku cyumweru cyangwa se ku munsi wa mungu nk'uko abarundi babivuga ubwo iyo ni report ya resasi na majero iyo ni report ya resasi na majero kugira ngo mbinjize rero muri zanya mugigima zibyutse ziri kuvuza ubuhuha muri iki gitondo ku munsi waje niho M23 yagabweho ibitero ni navuga na coalition ya FRDC ndetse na wazarendo ahangaha muri territoire ya masisi ahangaha ni muri sheferi ya bashari muri rwose groupe ma ya mukoto nahangaha rwose muri za kinyana aho M23 yari yogoza iki kirere rwose iri kugira ngo iyambuke hakurya zagise ariko birananirana dore yuko FRDC muri ya naho yamanuye abasirikare benshi cyane bakomeje kugenda bahangana na M23 ni nyuma yuko bari bavuze yuko abasirikare bamanutse ahangaha bashobora kuzakomeza bakazagira za rukweti kuburyo ngo bashobora kuzahurira imbere nabanyuze ahangaha rwose za pinga ibintu noneho bikaba byamara gufata irangi dore yuko ibice byose wasanga masisi ibisa nkaho bamaze kwizunguruka ejo bakaba baragabweho igitero masaha y'igitondo cyakarekare ariko M23 rwose ikaba yarabyitwayemo neza dore yuko yaje kuharasira abatari bakeya ndetse hazagupfiramo n'umusirikare ufite ipeti rya major bita bya mungu waje kugwa muri iyi mirwano nawe akaba yari yitwaga bya mungu ariko akaba yari agatazirano ke yataziragwaga makenga urumva bamutaziraga amakenga uyu musirikare akaba yararashwe n'intare za salamwe ejo ku munsi wejo rwose aho ibintu bitaje kubagendekera neza akaza gupfana n'abasirikare bagera muri 17 ni mu mirwano rwose ejo yavuzaga ubuhamwa bira bice dore ko FRDC yari yihaye intego zo kuzamuka gahira igafata za bigogwe byanarimbi kazamuka ikagera muri ibi bice bya za kirumbu dore ko na M23 mwira misozi hose fighter ngo yamaze gushyiramo abasirikare nyuma ukimenye yuko gahunda ya FRDC ari gusatura hariya bakare buryo bazahengukana gicanga uyu muhanda wagoma gicanga ukamanukana za mweso bakabucamo kabiri bigatuma none uyu muhanda utongera gukoreshwa nkuko bisanzwe ariko je kabitarabashije kuborohera dore ko M23 rwose yaje kubahindamo ubudehe rwose iza kubashwiragiza ndetse iza gufatamo n'abatari bakeya dore ko n'abaturage bahariye benshi bamaze kuba abakadazi ba M23 aho bakomeje kugenda bafasha M23 kugenda bari kuranga aho izi wazarendo ziri mu byukuri cyane aho bona rero abasirikare kurande rwa M23 bakubugira ko urugamo rutangiye kuborohera nyuma yuko abaturage nabo batangiye kubiyumvamo batangiye kumenya akamaro kabo bakavuga ati niba dushobora kumara amezi abiri ubwo ndavuga ko ari ku ruhande rwa M23 nta kibazo n'iki na kimwe nta misoro nta muntu tubangamira nta mutubwira ngo zana rarasarama ati none tumaze kumenya agaciro ka M23 nyamara ni mu gihe M23 igiye yabaga itaragerayo babakonvenkaga yuko aba M23 ari abicanyi abagiye kuza kubakoroniza abagiye kuza kubakorera ihohoterwa ariko nyuma yuko M23 ikomeje kugenda ikora amasuku mwabira bice abaturage nabo bamaze kuyiyumvamo ndetse batangiye no kugenda bara ibaze kuba umugabo afite umuhungu muzarenda akamubwira ati ngwino ujye muri M23 nutaza nge nzakurango uzaburi hose nzagutanga bakujyane ni ikikwereka ko M23 na wariya ibintu bimaze kugenda neza cyane ubona ko rwose ibintu ari sawa ku ruhande rwabo so muri iki gitondo rero naho byaramutse ntago byigeze bituza dore ko M23 nyuma yuko ku munsi waje yari yamaze kwaca intege no muri iki gitondo ntago yageze iborohera dore ko na n'iki gitondo yongeye kugira ute yongeye kubagaba ibitero simusiga ibahiga mwaziransina ziri muri hasi ubwo ndavuga hari azabuhimba ndetse na za kinyana aho bari kugenda bihishahisha hose ubona ko M23 kugeza magingo ya aho bari kutubwira yuko amasasu yaracyari menshi ndetse n'abaturage baracyari guhunga ari benshi cyane dore ko ngo benshi bari kuva hasi bari guhungira za tambi abandi bakazanga zagahira centre bitewe nuko M23 hariya iri gukora amasuku iyo M23 rero ikaba iri kubabwira ngo tugiye kuvangura irondo n'abajura abaturage nyaboneka ni mugende mwitandukanye n'izi wazarendo ubundi tubona uko tubahiga neza cyane bameze nkaho bari bonyine ibi ngibi bishobora kuba byatworohera muri rusange so ibintu rero bikaba bikomeje kugenda bifata indi sura ahangaha muri territoire ya Masisi aho wazarendo zo zikomeje guhigishwa uruhindu ndetse zikaba zikomeje kugenda navuga zikubitwa umusubirizo nyuma yuko nazo zanze kuva kwizima zivuga yuko nazo zikeneye kugira ngo zigaragaze zibohore ubu buce bwa territoire ya Masisi M23 yabashije kuba yakwigarura nyamara ni mu gihe bakubiswe bakagenda bavanwa mu bice bigiye bitandukanye bakabagejeje kure cyane ibaze kuba babagejeje za kinyana barabakuye hano za burungu bakabakura za monastere
bakabakurara za kowete bakabamanura muri hose ugasanga babakuyemo ariko kugezana n'isa bakaba gifite kwirema gatima bavuga yuko bashobora kuba bazasubiza M23 inyuma so muri iki gitondo rero nako twabasha kubabwira ngo harabamaze gufatwa naba cyangwa se bamaze kuraswa naba dore ko fighter imirwano iracyakomeje mu gi FRDC nayo ngo yongeye kuzana abasirikare nyamara banyuze mu nzira nyabyondo kugira ngo bamanuke ahangaha zagahira barebe yuko bareba ikibi bice ko byagarurwa kuko bumva ko baramutse bashyize mu intege nkeya iyi masisi zone bazasanga yarazungurutswe mu buryo buri strategique bagasanga bisanze hagati ariyo mpamvu nabari gukora ibishoboka byose bakagenda bashyira abasirikare mu bice bigiye bitandukanye kugira ngo iyi masisi itazisanga mu mbarwanyi ba M23 batarinze banarwana muri rusange ubundi se ugira ngo ntibazengurutswe barazengurutswe hose ubwo hariya barabafite kinyana urabona oya unarebye uburyo M23 iri kugenda ifata iri kuzenguruka wari kare urebye aho iri kugenda nyine uburyo kiri kugenda idogging izenguruka ijya muri wari kare irashaka kugira ngo ibafungira gati bazabone naho banyura so rero bamenye ubwenge bakwikuramo hakiri kare ubundi bwana fighter no kuvuga ngo hariya M23 yamaze kubafatira strategy ukimara urabona hariya muri kiragi cyo cyazagahira za warikare ubundi nacyo kiragiye kikagiye kikazakora kuri warikare urumva babaturutse na hehe ipinga urukumva ukumva rero hagati nani warikare nani yoba nari kuviza urukumva uri ya murongo ubundi warikare ni ikintu cyababaje abanyekongo cyane na gisegetubwe biriya byose birashya bishyira kuvuga ngo bafate warikare Nacha bisira kuvuga ngo warikare bayivanemo kandi nibavanamo warikare ndakubwiye ngo urugamba uzi igisoro wigeze kubuguzaho hari ikintu baje bita nteba ikindi bakakitangarama ubundi M23 irakubwira ngo naganire n'umusaza yambwiye ngo umuntu ndani arakubwira ngo goma abantu benshi bajyavuga ngo goma ngo kidafatwa ngo urabonanga ibiki biriya burya ni tekinike ya gisirikare tutazi ariko M23 ishobora kuba yarabikoreye impamvu yo uyambwiye ngo iriya niba uzi kubuguza ngo bayita nteba ariko hari ya pinga ti mu birwane ni umuvuna yaciye tirizaba ngarama ti muraza murebe barogoga nani warikare kirishe igihugu bagisandaza urebe bacyambukemo hagati kubera ko urabona iriya warikare ubundi uva warikare urabona iriya warikare ubona nibamara gufunga iyi za kinyana ukumva harafunzwe umuhanda ni umwe nuriya wazapinga nibamara kwifata nta handi turizo n'ikisangane kuko biradikiranije ni province yitwa Chopo kandi urukumva ntabwo waba wamaze gufata warikare uri kuriya gisangane hakurya ngo ubure kuhakumbura ngo nanga kukena kwagera kuko nzi neza yuko umuvuduko M23 ifite nta muntu uzabasha gupfa kuyitangira hanyuma rero indi nkuru ngira ngo tubinjizemo mu by'ukuri ni inkuru ivuga ko aba FDL batangiye kurira ayo kwarika barimo guhendahenda barimo barasaba uwitwa Jerolenko akaba rero Jerolenko ari perezida w'iki gihugu cya Angola ikavuga iti ni wowe muhuza mu by'ukuri uri murunga Repubulika ya Demokarasi ya Kongo n'u Rwanda ati ibyo ni ibintu watorewe cyangwa se izo nshingano umaze kuzihabwa na Afrika cyangwa se ngo ni Afrika y'Uburasirazuba ati rero niba ari ibintu bishoboka nyabuneka wadufasha ukagira utya rwose ukaba natwe wadufasha ukababwira yuko twifuza amahoro ku gihugu cy'u Rwanda ukabatubwirira tukemera tukajya mu biganiro ni inkuru ikomeye cyane harya iki gusoma unyuzaho unyuzaho rwose ndagiye gusoma iyi report rwose from here uhere hano umanuka cyane mwibarwa baherutse kwandikira tariki ya 22 z'ukwakira 2024 dufitiye kopi bayandikira perezida wa Angola Joao Lourenço ndetse kopi yayo bakayigenera abaperezida b'ibihugu bya Afrika y'Uburasirazuba n'u Rwanda harimo umutwe ugira uti uruhare rwa FDLR mu kugarura amahoro mu karere ibarwa bayiteruye bagira ati nyakubaha perezida João Manuel Gonzalves Lourenço perezida wa Angola ukaba n'umuhuza hagati y'u Rwanda na Repubulika iharanira Demokarasi ya Kongo k'umuntu watoranijwe n'umuryango w'ibihugu by'ubumwe bwa Afrika k'umuhuza hagati ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo n'u Rwanda mu ntambara
ka FDLR twasanze ubuhanga bwanyu ndetse no kwitanga kwanyu byakomeza kugira uruhare mu kugarura amahoro arambye mu karere kibiaga bigari bya Afrika kuko aho bari bari gutakambira uyu mugabo ngo abahuze bari kumutakambira kuko twasanze ikibazo cy'u Rwanda ari ikibazo cya politike ari nayo mpamvu dushyira ibiganiro imbere kuruta gufata intwaro bati niyo mpamvu twemeye gushyira intwaro hasi no gukusanyiriza hamwe abarwanyi bacu muri bacu mu 2021 ikanyabayonga walungu na kisangani mu 2014 kumugaragaro imbere y'amahanga ngo bakusanyirije abarwanyi babo muri ibyo bice bamanika intwaro muri iyo myaka ya 2021 na 2014 kumugaragaro imbere y'amahanga areba babifashijwemo n'ingabo za SADC ariko na nubu ngakaba ntacyo byagezeho ngo kuko u Rwanda rwahakanye ko rutagirana ibiganiro nabo batavuga rumwe umutwe wa FDLR ugizwe ahanini n'abarwanyi basize bakoze genocide yakorewe abatutsi mu Rwanda uvuga yuko utigeze uhwema gushaka ko mu Rwanda hagaragara umwuka mwiza wa politike umubano mwiza ubukungu hamwe n'umutekano ku banyarwanda bose ndetse n'impunzi zigatahuka ku bushake ari nayo mpamvu bakomeje guhamagarira ubutegetsi bwa Kigali kwicara ku meza y'ibiganiro nabo batavuga rumwe kugira ngo ikibazo cy'u Rwanda gishakirwe umuti FDLR igasaba perezida wa Angola João Lourenço gukoresha ubunararibonye n'igihagararo afite mu karere mu gusaba leta y'u Rwanda ngo yemere kuza ku meza y'ibiganiro n'abarwanyi kugira ngo amahoro aboneke mu karere kibiaga bigari by'umwihariko mu burasirazuba bwa Congo ubusanzwe umutwe wa FDLR ni umutwe witwaje intwaro urwanya leta y'u Rwanda ukaba ufite ibirindiro byayo wo mu burasirazuba bwa Congo ibyegeranyo bya Runi nabyo byagaragaje ko FDLR iri mu mitwe yitwaje intwaro ndetse inafasha leta ya Congo mu ntambara ihanganyemo n'umutwe wa M23 cyangwa se M23 urwanya leta ya Kinshasa Rwanda Tribune.com aha niho amakuru twavanye hanyuma rero mu byukuri urumva ko ngo barimo barasaba rwose ko byagira gutya cyangwa se ngo basaba jorore ngo akaba yabaha rwose akabavuganira ku Rwanda kugira ngo nibura ngo rwemere ibiganiro ese ibi bintu mu byukuri uyu jorore ngo yabijyamo ariko mu gihe tuzi ko n'ubundi zingabo ubundi ngo Gisekedi yashatse kugira ngo baze kumbaraga baze baje kuba ngo ubundi Gisekedi yarababwenga arabafasha ngo bazagere mu Rwanda biciye ngo muri iyi ntambara y'umuvertura aho ngo bagombaga kuzarasa y'umuvertura ngo igahunga ikaza mu Rwanda ngo bakayikurikiraho bakayirasira mu Rwanda ngo barangiza bagahita bagera no ku butegetsi bw'u Rwanda bwose bakarasana barangiza ngo bagatwara ubwo butegetsi ibi ni ibintu Gisekedi yari yabibemereye ndetse na n'ubu ngubu baracyamufasha mu ntambara ese nyuma yuko ayo makuru agiye hanze ubu jorore kuko ibyo bintu yabyinjiramo ngagiye kubafasha byavamo bwana fight tusibye turetse no kuvanga kwanza tutari twagera kuri Lourenço ngo kubafasha icyo nzi cyo ikirashoboka nuko ntabona ubutegetsi bw'u Rwanda bwicarana na FDLR nkurikije amahano yakozwe muri kino gihugu cy'u Rwanda nta na rimwe ntibinashoboka kandi n'u Rwanda rwabivuze kenshi cyane ko umutwe wa FDLR uri mu mutwe washizwe mu mitwe y'iterabwoba ndetse na oni banakoze genocide yakorewe abatutsi umwaka wa 1990 kuba iri ku mutwe w'ibyihebe by'iterabwoba icyo cyo cyonyine ni ikintu kuvuga ngo Joao Lourenço ngazavuga ngo nsinzi ngo bizacaye icyo ni kimwe iyo ni imbogamizi ya mbere mbona icya kabiri Tshisekedi yisize umwaku bujya gufatanya na bano na zino ngora maraso za FDLR zabonye ko nta yindi nzira zizakoresha kugira ngo nyine zitahe mu Rwanda nangwa zigaruke mu Rwanda ariko hari n'abagaruka hari n'abaza ariko abo nabaza ku mahoro abakeneye ubundi u Rwanda ntabwo rwanga ko bataha u Rwanda se rwigeze rwanga ko FDLR zitaha ntabwo rubyanga ahubwo ikibazo zira FDLR barabaheza nguni bari abari muri Congo bari abari kurwana bakarwana na uravuga ngo ntabwo ziza umva aka kantu icyama njyewe reta ikanyemerera nkazasubirayo nkabwira abaturage ukuri aho guherereye abaturage bose nabacyura barakabura abaturage bari abantu umva barakabura bakabura n'abana ntabwo
mama ikene yibaje ko birwa bibinka nta kuva twasohoka hanze 94 undi ntambara yose ntabwo baje batekereza guha nibura abatuwaje n'inkimwe ngo baje bakaye kwako kanyama rikareka nano baje kwiba imiti nti baje bavura abagore bavuga imiti ni yabasirikare ntago ari imiryango yabo cyane cyane ko barangora organization itabyemeye urye ko urukumva ko biba n'imiti yego none se urukumva ukumva ngo ni umuntu wabayeyo muri ubwo buzima Monsieur Federer nukwiba bibimiti nuguhotera abantu nukwica kuko niyo kamera yabo nkuko bana bikoze na hano mu Rwanda ubwo rero ikintu bahagarariye ho ara muri Kongo cyo mbona urukumva bari kuko nakisekede nawe buriya ni umunyamabi urukumva we yabijeje ko kubera kwanga Rwanda ati nzabafasha yagiye bitangaza kenje ati nzabafasha yemwe mu minsi yashize wumvise ko natangaje ko umuntu wese urwanya leta y'u Rwanda ko azakora ibyo ashobye byose akagirute akamufasha nta kindi rero kimuri mu mutwe nantu rwango afatanije na ba FDL rwo gushaka n'ubundi gukomeza guhungabanya umutekano kandi mu byukuri icyo rero nubwo FDL muri atangaza nagiye mbona ishaka kwihora ngikeneye umutekano muri aserazuba nta mutekano wa FDL ntawo mbona ntawo rwose ntawo hanyuma se namakosa rwose bimeze bite abivugaho iki ibi bya FDL riri gusaba Lorenzo ngabafashe bagaruke ngo baganire n'u Rwanda yesi kugana nge sinzi ibyo babashaka kuganira kuko u Rwanda rwo rwagiye ati muze mutahe rwose muve mu mashyamba ibyo bashaka kuganira sinzi ngo ni kiye kindi bashaka kuganira kuko nta wigeze atanga bamusubiza inyuma cyangwa se bamuheza ishyanga so ibyo biganiro rero sinzi ngo wende ibyo biganiro bakere kuganira na leta y'u Rwanda ngo nibihe kuko wenda nta nibyo banditse aho ngaho bavuga ati twe dukeneye kuganira kuri iyi ngingo ariko ngicyo nzi cyo nuko uzakeneye gutazataha kandi n'uzashaka gutaha ku ngufu kazabona na rwose n'ababishinzwe nataha bazabona naza ku ngufu bazabona rwose niko bimeze ubona ko rero EFDL fighter icyo nshatse kuvuga nuko aho bigeze yari yize imbaraga za Felix Antoine Tshisekedi yuko ashobora kuba yagira icyo abafasha kugira ngo bakomeze kuba bakomeza kwihisha hara muri Congo ariko nyuma yuko M23 nayo ikabyivangamo none yikazi idashyigikira FDL ndetse na FRDC iza bose bafata ibashyira ku mwanya umwe ibintu byashyize FDL mu kangaratete babaye nk'abagize ute nk'abibuze kuko yaba ari muri Congo ntibahafite yaba ari no mu Rwanda ntibagize ute ntibahafite kuko ubu ngubu baramutse bahirahiye ngo bagiye kuza mu Rwanda ku ngufu ibyo bahura nabyo buri wese arabyumva baramutse bavuze ngo bagiye kwicara muri Kongo ibyaba baho nabyo turi kugira ute turi kubireba so icyo nshatse kuvuga rero EFDL nayo ikabishatse kugira ngo wenda ihumekeho gato ikomeza kugenda itabaza ariko gutabaza kwayo nuko kugeza amaginga nge ntacyo navuga kwayifasha kuko ibyo yakoze hano mu Rwanda nta amahanga yose arabizi ibyo yakoze muri Kongo bose abakongomani barabizi ariko ubona bikomeje gutuma babura hasi bakabura no hejuru bakabura Kongo ndetse bakabura n'u Rwanda iyo bisa ngo bageze muri Kongo baratuza ntibakomeze gukomeza bwa bwicanyi bwabo ubu muri Kongo bakagombye kuba bari abaturage nk'abandi bakagombye no kuba barahawe n'ubwenegihugu kwa ariko kubera iki bageze bakomeza kwitwa abasirikare nyamara ari impunzi nge navuga ibi bintu byose nkomeza kugenda mbigereka ko bita Mobutu Sese ko kunywe doza banga uyu ari perezida kiragihe wabakira akakiriza impunzi zifite n'intwaro akazihereza ibigo akazihereza aho bizitoreza akazihereza buri kimwe cyose nkenerwa navuga ko ari we wakomeje kugira ute yabahaye uburozi kwa kuko ntago yabicaje ngabaganiriza abyatese ko mubona muvuye mu gihugu mutsinzwe kandi ko kugisubiramo bisaba izindi mbaraga mwakwicaye mu gatuza cyangwa se mugasubirayo mukabana na bene wanyu mu mahoro urumva ariko yakomeje gupushinga bereka yuko igihe kizagera bakigarurira iki bakigarurira ubutegetsi ariyo bintu rero kugeza na nisaha navuga bikomeje kugenda bibakoraho ubona ko rero n'abakongomani bagezeho bahumuka bakomeje kuvuga ati ntago tuzakomeza kugenda twandagazwa na FDL nyamara aho yaturutse tuhabona n'ibyiruko kugenda idukorera ari ibintu bitari bikwiriye muri rusange ndetse bakagaya na leta ya Kinshasa ikomeje kugenda ifatanya nabo nyamara abana rewe no muri iyo mifatanirize yabo muri iyo mikorere yabo nta musaruro uri gutanga usibye abakongomani kugenda bahaburira ubuzima muri rusange so ngayo nguko rero ngibyo bya FDL ahubwo bwana kapiteni sina makosa nawe bwana fighter hari kibazo nya nibaza kandi kikomeye pe kandi kigaragara hariya mu burasirazuba bwa Kongo ku kijyanye n'iyi ngingo Tshisekedi arayiko mu Rwanda abanyarwanda M23 ni umutwe w'abanyekongo urwumva kuki afasha FDL kandi nayo ari abanyarwanda icyo nicyo kibazo
kavuga ngo abanyarwanda abanyarwanda agahindukira kabafasha gicicyo kintu njya nkibazaho kikanyobera ubwo none FDLR niyo yari kwiye gutoneshwa kurusha M23 y'abanyekongo gihe cyo nacyo njya nkibazaho n'ukuvuga ngo bijya gutangira ubundi byo kuvanga afasha u Rwanda buriya nuko ngo impa ntabwo afasha FDLR kubera uko ngo ari gufasha abanyarwanda ahubwo afasha FDLR nk'umutwe utavuga rumwe n'u Rwanda kugira ngo bafatanye guhirika ubutegetsi bw'u Rwanda so rero ntabwo avanga afasha ngo abanyarwanda kuko ubu tuvugana afasha ahubwo abanzi biki abanzi b'u Rwanda niko bimeze ntabwo aruva ngo abafasha abanyarwanda kuko ntabwo ari umuturage ntabwo ari fighter yahuye yavuze ngo reka turebe fighter turabona shonjere ndabona shonjere kamwoherereza ni dollar ry'ibihumbi bitanu ahubwo ni inyeshamba zirwanya ubutegetsi bw'u Rwanda niza rimara afasha none yo sasanga M23 y'abanyekongo urebe ikintu urugamba rutazapfa gushira urewe kikira kibazo ari kibazo gikomeye noneyo ikavutswa uburenganzira bwayo agashyira kwibere FDLR abanyagihugu nyirizina bakavukire bagahezwa ishyanga ubona rwa rugamba ruzoroha niyo mpamvu rero na M23 itazaborohera mu byukuri hari byo bajya bavuga ariko nge nkabona kisekedi yari shoye mu muriro sinzi ukuntu azawivanamo ariko nge mbona ari mu munyotwe pe hanyuma sina makama ndabona iminota irimo iragenda itujyana ku bitubanga ujyana ku nkuru numvisha rufite impfunyampfunyi nyinshi cyane tutaza no kugenda rwose amwe tutanayatangaje yes nyirangaha muri masisirori imbere yuko ninjira muri rucuro nuko M23 aho bita kibugu rwose yamaze kwageza abo bita aba special force cyangwa se babandi twita ba makasi yabagejeje kubera iki nuko muri imisozi igitandukanye igikikije isantere ya muheto FARDC no yamaze kwageza abasirikare bayo baturutse za masisi ku zone ni nyuma yuko M23 mwabira bice ishaka gufunga angle zose kugira ngo barebe yuko FARDC itaza ikabazamukana ikaba ngo yafunga uyu muhanda kirorerwa igudure yuko uyu muhanda rwose ukomeje kugenda ukontororwa na M23 nimo na makuru ro M23 yaje rwose gutohoza iza kumenya yuko mwira misozi ya zamanamo ndetse na zabusihe hamaze kugezwa abasirikare ba FARDC ariko papa si yabo akaba ariyo kugaba ibitero hara za karongi za rushangi za nkuba bakamuruka zanya mitabo abandi bagaturuka za gacya zo bazamuka muheto ndetse na za kanzenze bagahurira harazanya kariba ubona yuko rero byatumye M23 imanura abasirikare bayo ba special force hariya mwabira bice mwira misozi rwose yazakibwa kugira ngo bakomeze kugenda bakontrola hariya nimuje abasirikare ku munsi waje ku cyumweru ba FARDC bari baje baturutse no za busihe biriwe bari kogoga isantre ya muheto M23 aya makuru za kuyamenya biriwe bidoga mu santre ya muheto biriwe bidoga muri santre ya muheto nyamara abazi mwumba n'abazi ikibugu yari sanzwemo abasirikare ba M23 ariko babandi batari ba special force M23 rero ngo byasabye yuko abari barahangaha bahamagaye abakuru bababwira yuko hari abasirikare ba FARDC baje benshi cyane ndetse biganjemo abasirikare baturutse za kamina ibi ngibi byatumye rero ngo M23 nayo mu buryo bwo kugira ngo ikomeze kurinda hano ibi bice yafashe yohereje abasirikare baba special force kugira ngo akomeze kugenda bakontrola ibi bice nimuje iyi santere ya muheto yo abaturage bayirimo ari bakiya cyane dore ko benshi bazamutse bari za nyamitaba abandi bakaba barazamutse za burungu ndetse na za kirorerwa mu buryo bwo kugira ute bwo kwirinda ahanga dore ko iyi santere ya muheto isa nkaho iri muri zone rouge y'abari FARDC y'abari na M23 ntabayirimo ariko M23 ikaba iri mu misozi iri strategic kuko nk'abazi umusozi wa mwumba abazi umusozi wahangaha kibugu ni misozi yunamiye santre ya muheto imisozi myiza cyane ubona ko umuntu wayigutanze agafata imisozi cyane cyane nka kibugu dore ko umuntu uraha nka kibugu aba kontrola muheto akontrola hakurya za kowete akontrola hasi muri ahangaha rwose navuga yaba ari kowete yaba ari muheto ni umusozi uyirimo hagati navuga uri strategique none rero bituma M23 biha ububasha bwo kuba yakontrola iyi centre itayirimo bigatuma na FARDC nayo itayidoga muko yishakiye nubwo igeramo rimwe na rimwe bwo kwiba ariko igataha hehe igataha hejuru muri iyo misozi rwose
navuga ikunze kugenda ibamo muri rusange. So M23 rero abasirikare bayo nibize kubatangaza muri uyu mugoroba cyangwa se ku munsi wejo cyangwa se anytime ushoboye kumva igabye ibitero kuri M kuri FRDC dore ko harazaga cyazo hakurya rushoga ariho bari kwirirwa hara kwa mayanga niho bari gukora activities zabo ariko abakuru babo bakaba tarahangaha ahubwo bakaba ari hejuru zamanamo ndetse na zabusihe yewe na zagahanga. So M23 rero ngibye ibyayo ariko inkuru nziza ku bakunzi bayo nuko ira misozi yose isa nkaho igarwe na rushoga iri hakuno ya rushoga yose ijana ku ijana ifitwe n'umutwe wa M23 bihereza navuga umutekano abari muri ibyo bice byose yaba ari za Karongi yaba ari hasi za Muheto yaba ari ino za Mwumba yaba ari nabari hirya no hino ubona yuko M23 iri kugenda ibacungira umutekano gatanu kuri gatanu ibiro bigatuma nanone ibitero bya FRDC aho bari kugenda bitegurira mwira misozi kugira ngo bazayivemo nanone bamanuke muri bibaya kugira ngo bafate iyi misozi ubwo ndavuga wa Karongi n'uyu wa Mwumba ndetse nuwa kibugo kugira ngo bazawugeremo biba bigoranye bitewe nuko iyi ari ahantu M23 imaze gushyira ama defense akomeye cyane ndetse atanyeganyezwa. So ngibi rero bikomeje kugenda birangwa n'iyi territoire ya Masisi ariko isaha ku isaha dushobora kumva zanya mugigima zongeye kuba zakubura tukiranga rero muri territoire ya Masisi angani zanya byondo hakaba habarizwaga umukoloneli bita Asuman wo muri FRDC ntabwo ari umuzarendo n'umusirikare wa FRDC ni kano ubu ngubu yamaze kugera bitazaka gusa akaba yazanye abasirikare bagera ku 121 ko numva afite ko nubona ari abasirikare niko yibwo subwo ndumva abasirikare 121 aba ni abasirikare yazanye nka koloneli ni nyuma yuko ngo yari yiyemeje yuko yabwiye bagenzi ko agiye kugaba igitero kuri M23 ariko amakuru dukura ndani nuko yaganiraga na mwenye wari uri hariya muri gicwa ntashatse kuvuga izina rye kugeza amasaha akaba yaje kuri sinyare ngo akaba yarinze agera aha ngaka gusa bazi uko agiye kugaba ibitero kuri M23 ubwo ndavuga hano za Kironko kuko ngo niyo rinyari yavuze yuko agiye kwinjiramo dore ko yambuki aho bita ndavuga aka gace yambukiyemo urabona yuvuye aha ngaza rurambo yafashe gashabera rurambo akomeza imbere noneho kugira ngo abereke yuko ashaka kugaba ibitero kuri M23 anyuna mu ma defense yabo hagati ariko ababwira yuko hari strategy ashaka kubinjizamo neza abamanura muri karambi urabona karambi uba wambutse rushoga none ugiye kwinjira za bunyuri none niba akomeza umuhanda wa za bunyuri ngo bazamuke kadirisha ahubwo baca hasi za cyandarama bahingukira bita hehe zakagusa. So abasirikare ba M23 nakaba bamaze kubakira nabo bavuga ati nimuze muri isanga dore ko twese turi abakongomani kandi tukaba turi kubamwe igikorwa rwose nabonye ko M23 yakishimiye nyuma y'abasirikare ba FRDC bakomeje kugenda binjira muri M23 bitewe nuko bari kubona imiyoborere ya FRDC ari imiyoborere idafite umurongo ndetse idafite icyerekezo. So uyu koloneli rero bita Asuman wa FRDC yamaze kugera muri M23 bidasubirwaho ubona ko ari ibintu bikomeje kugenda biba byiza ku ruhande rwa M23 ndetse no ku bakunzi bayo muri rusange. Ngayo nguko rero ngibikomeje kugenda birangwa ni territoire ya Masisi fight ibintu nabonye n'abasirikare bakomeje kugenda bagerayo baravuga ati rwose turishimye kuba tugeze muri M23 dore ko ubundi twashakaga uburyo tuzahagera bikatunanira ariko operation yakozwe no bita Asuman akaba yakuriwe ingufero nabo yarari kumwe nabo bose harimo n'abakapiteni n'abaretena n'abasuriyetena dore ko rwose uko ari jana na 21 bose harimo n'abagiye bagira amagrade ari hasi y'uyu mukoloneli bita Asuman. So ubona yuko rero n'abantu bahariya bakomeje kuvuga ati uko biri kugenda kose M23 iri kugenda iki intege FRDC ndetse n'abaturage bakabona yuko iki ari gisirikare gihamye ndetse ari n'icyama gifite icyerekezo gishobora kuzabageza kure heza cyangwa se kure yashoboka bakabakura mu bibazo bakabajyana mu bisubizo mu by'ukuri fight. Ngayo nguko rero muri Masisi uko byifashe. Yes, nuko muri Masisi byifashe nuko muri Masisi byifashe hanyuma rero mu mujyi wa Goma naho ngo ibintu rwose bikabikomeje kuba ibindi bindi aho umutaramu hano rwose nabonye yari yamaze kudutegurira inkuru ya hano muri Masisi ni Jean Claude rero watubwiraga uko ibintu byifashe hariya hano. Kabisa inkuru ya Goma urabizi ejo bundi kumukiganiro cyeje bundi wari kumbwira fight uri kuvuga ngo hamaze iminsi ngo hari umutekano ndakubwira ati wapi nta mutekano ariko iyi nkuru ntago twayirenze ngo nubwo yabaye mu kino cy'umweru hagati uyu mudepite bita Eric Bwanapua yabwiye inteko ishinga amategeko ari kunenga cyane uziko kino gisigaye cya FARDC
kinafatanya na FDLR kigafatanya na Wazalendo uyu munsi bakubwiye yuko badecrease icyo bita état de siège kuvuga ngo igisirikare gifate inchingano z'ubuyobozi bwa gisivile rero uyu mudepute yabwiye inama nchinga mateka ko rwose ibi ngibi leta gisirikare iri guhohotera abaturage cyane ko ngo nko kuva mu kwa munane kandi rwose pe urebye wasanga nubwo ari umudepute wabibwiraga inteko ishinga amategeko ariko aravuga ngo kuva mu kwa munane ngo amaze kupfa nk'abantu barenga nka 40 ariko ntabwo ari mu 40 dukurikije imfuzi hora ziba muri goma akavuga ibintu by'ubujura burenze akavuga ibintu by'amaterakaseri aho muri ibyo byemezo byafashwe na gisirikare ko yari natangaje ko abamotare batagomba kurenza saa 11 mu gutembera mu mugi wa goma noneho kuri uyu munsi wa none abamotare cyangwa se abasirikare abazarendo FDL zikaba zarabigize ubwitwazo yo umumotari atinze gutaga toya bafata moto ye kugira ngo bubone icyo bita ransonema no kuvuga ngo amafaranga uranyumva neza amafaranga bagafata moto yawe kugira ngo mu gitondo kugira ngo uze kwigomboza n'amadolari nka 200 cyangwa ngahe 300 uyu mudepite agasanga ari ikibazo kibangamye cyane kubera ko kuko nabikubwiye rwose kabisa hari hari umutekano muke abaturage barababaye cyane yabigarutseho abibwira inteko ishinga amategeko avuga yuko rwose ibi byemezo igisirikare gifata byo kuyobora abaturage ari ni byemeranijwe mu nama ntibishyirwa mu bikorwa ndetse n'ibifashwe usanga mu byukuri bitabereye abaturage bityo bikaba bishize abaturage cyane mu kaga mu byukuri bikaba birikuriza abaturage abantu bapfa buri munsi kandi byitwa ngo hari abasikari yagarutse nuko mu mugi wa Goma harimo aba generali 10 urukumva rero abajenerali 10 bwana fighter n'abasigari benshi abajenerali aho ntabwo tuvuze abakoloneli aho ntabwo tuvuze abamajoro kandi abo ni abajenerali bemewe na leta ba FARDC ubwo ntabwo ubaze abajenerali babandi ba autoprogramme baba zarendo basemus baba mayimaye urukumva mu byukuri abaturage hari harimo akajagari umutekano mukeni wose ntabwo bafite uwo batakira ntibafite uwo baririra mu byukuri ibibazo byabaye agateranzamba Ya hanyuma sina makonichi uri bwongereho mbere uko dusoza. Yes turi gusoza nuko uyu mujyi wa Goma yakomeje kugenda uhura n'ibibazo bigiye bitandukanye ariko bitewe n'abayobozi bawo dore yuko kuva ba inavuga intara kivuye amajyaruguru ndetse na Ituri ahantu hashyirwa muri état de siège bwo ndavuga imiyoborere ishinzwe ijyanye n'ibya gisirikare usanga ko inzego zose bazisizemo abasirikare byakomeje kugenda bibabi bikurusha uko byari bimeze ubona n'abaturage rero na société civile muri rusange bakomeza kugenda bamagana iki kintu reka dusoreze angaha muri bukombo ndetse no muri za kabizo aho SMC ndetse na FDL ngo zongeye kubura nyuma yuko zimenye ko M23 yagiye gutanga umusada ahangaha za Karembe angaha rero ngo SMC rwose z'umugabo uzura mugabo bita ndaruhutse domi ndetse n'izi FDL zikomeje kugenda zibica bigacika ndetse no bitambitezi hariya rwose ngo M23 ikaba iri gutabazwa cyane cyane abaturage bavuga ati nyabonekane mu dutabare dore babanzi bacu bagarutse bakomeje kugenda bongera gukora ibikorwa by'urugomo nyamara nuko tuzi ko hari azamurimbi ndetse na hariya za Tongo no mu bindi bice bigiye bikikije aho ngaho hari M23 ariko ibukombo ndetse na za Kabizo yewe na za Bambo ngo izi SMC zongeye kuba zakubura umutwe ni mugenga abasirikare bari hariya bari bajyanywe ku rugamba uburo sinzi ngo niki M23 iraza gukora kugira ngo aba baturage bongere kuba baryama bagasinzira dore ko M23 yari maze kubamenyereza yuko hari umutekano ariko nyuma yuko ihaviriye izi SMC zongeye kwiburura rwose zirongera zigaba mu baturage nyuma yuko nyamara zari zaraciwe intege n'uyu mutwe wa M23 rero sinzi ngo niki M23 fayita irakora kugira ngo ubu buce bwongere bugaruke mu mutekano nyamara izi SMC nubwo tubizi ntabwo zigenda ngo zijye kure niyo M23 ihageze ziba mu baturage izi FDL ntabwo zijya kure bibona rero ko bikiri ikibazo kuba izi FDL zikomeje kugenda zikora urugomo muri ibi bice tuvuga ko M23 yamaze kwigarurira muri rusange reka dushimire cyane rero abantu mwese mwabanye natwe kuva ikigano tugitangiye kugeza none rwose tugisoza nibyo agaciro cyane mwakoze cyane ubwo tuze kugaruka mu yandi makuru mu masaha ari imbere mu byukuri mwakoze cyane abatarakanda subscribe rero ni muyikande abamaze kuyikanda namwe mwibuke gukanda like ndetse na share yari fighter ndetse na captain w'ubwato Stina Makosa tutibagiwe ndetse na muze wa kazi nkuko mwagiye mu byumva kuri mikoro tuze gusoroma saa nyuma ya saa sita asansan ciao